ikaze kumenya CCTV murakaza neza kumenya CCTV akakanya muri kumwe n'umuvandimwe Francis Xavier Twizeyimana nk'uko bisanzwe twagira ngo rero tubagezeho isomo ryijyanye na SDMS uri umuyobozi w'ikigo cyangwa Roma IT ufite uburenganzira yenda kuri utanga capitation cyangwa ufite uburenganzira kuri account ya directeur. Mu minsi ishize muzi ko batangaje amanota y'ibizamini bya leta abana bakoze ibizamini bya leta muri P6 na Senior 3 cyangwa turonkome. Ubu tutegereje amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye Senior 6. Ariko icyo njye kubereka akanya ku isomo tugiye kwiga, tugiye kureba hamwe uburyo umuntu yabona liste y'abanyeshuri agregate bakoze, uburyo wabonamo liste yawe ukikorera liste cyangwa ukayikuramo ugendeye ku byo uri muri sisiteme, kuko kugeza ubu nta lisite wabonamo aya manota muri sisiteme, ariko ushobora kuyikorera ukabasha kugaragaza uburyo abana ukabasotinga kuri orudere, ugakurikiza uko amanota bagiye barushana amanota, ukamenya abatsinzwe n'abatsinze cyangwa ukabashyira kuri orudere alfabetike. Tugiye kureba rero uburyo umuntu yakoramo iyo lisite, uburyo umuntu ayikoramo aciye kuri data ziri muri SDMS. Reka tugende turebe uburyo tugera. Uracyaha kuri akawunti yawe yaba Google Chrome, winjiye muri akawunti ya Google Chrome yawe, ufungure akawunti ya SDMS ufite muri Google Chrome na browser, ujye kuri SDMS cyangwa usakinga ijambo SDMS kuri Google, ubanze gushakaho SDMS niba utazi website yayo. Wafungura browser yawe ukandikamo Google ugasikora research kuri Google bisanzwe. Umara gusakinga ikintu kuri Google, umaze gusakinga ikintu kuri Google, urabona ko mfunguye kuri Google cyangwa nkandikamo hano hejuru sdms.gov.rw, nabyo biroroshye. Narangiza kwandikamo Google hano muri Google nkasakingamo ijambo SDMS nga risachinga hana haza menshi ariko nshati nagira SDMS nga sachinga. Namara ku risachinga urabona ko ziza ari nyi hano, ngahitamo itamo iyi ngiyi cyangwa kimwe nuko nakandikamo sddms.gov.rw nkabyandikamo hano hejuru. Ukenda kikano ninjiye kuri SDMS login, hahita mubona ko server domain name ya server yarahita yandikamo hano hejuru, mpite ninjiraho mte ninjira kuri iyi SDMS ntegereze loading ifunguke. Nimara gufunguka username na password ndahita ninjiramo nkoresheje username na password byanjye, ninjiramo ngire login, ngire login. Nigamo ngire login. Okay. Ngire login ndahita ninjiramo, urabona ko kaka bwa buryo bwa security babukuyeho, none umuntu ari guhita yinjira muri account bitamugoye. Umuntu ahita yinjira muri account bitamugoye kuko mbere bajyaga bakubaza password n'iki byose. Ninjira muri account bitamugoye, mpite ninjiramo, mpite mbona utuntu hano. Murakoze. Niyo mpamvu mbabwira ko winjiramo noneho hari uburyo bwa security bakuyemo butarimo kugaragara, ariko ntacyo butwaye. Turabona ko twese twinjiye muri account ya SDMS. Tumaze kwinjira muri account ya SDMS, ni uyu muyobozi w'ikigo ugomba kwinjiramo, kuko ugomba kureba ko aka option kameni bita national exam karimo infrastructure ni budgeting n'ibindi byose. Iyi ni konti y'umuyobozi w'ikigo, kimwe nuko wakongeramo. Rakoze rero tugiye kureba amanota umwana yagize, turaza tubone ko ari dashboard yenda isanzwe irimo. Tuze twinjire hano tukimara kwinjira muri academic, urabona ni academic. Turaza muri national exam urebe ko physical iyo ari umwaka wa 2021-2022, nurangiza ufungure
hano kuri national exam agakatabu ka national exam cyangwa kameni ka national exam mu zindi county ya UMIT nta karimo uko karimo amakuru ya national exam ikizamini cya leta rigisa kandi leta bashaka capacity y'abanyeshuri uzakira umwaka barabasabye. Hano twebwe turajya kuri aka ka option ka exam max niko dukirikaho. Twarangiza kugakirikaho tukaza tugahitamo icyiciro cyacu, niyaba muri primary mfite cyangwa niyaba muri ordinary level. Twebwe turakoresha abo muri ordinary level kuko niyo dufite, ushatse gukoresha na primary nibo bafite. Tuze muri selection zusemo combination ni ordinary level cyangwa PCC bitewe niyo ufite, ni nanjye ngire show result. Ntegereze amanota ya show result ite igaragaza. Hano hirya handitse ngo print result slip, ni ukuvuga ngo wa printinga result slip ya buri munyeshuri. Hano urabona mfite abanyeshuri nuko bajya batsinda, ariko murabona ko aggregate ivangavanze, abanota aravangavanze n'amazina aravangavanze, nta bintu bifite, ntabwo mfite urudiri. Ngiye hano muri noza kugira ngo ndebe ko nabona liste, nta nabona, usibye kubona details za buri munyeshuri wenyine. Ubwo rero kugira ngo tubone liste tugiye gukora, rero tugiye gukora urutonde rw'abana bacu muri Excel, kuko urabona ko nta ba system muri SDMC aba developer ntabwo bashyizemo ubusuye uburyo wa downloadinga ano manota. Ubwo rero tugiye gushaka uburyo twibonera ino liste yacu, tuyikoreye tunabasotinge, tubashyire kuri ordre alphabetique, tubashyire kuri ordre dukurikije amanota uko batsinze aggregate, dukurikije uko batsinze cyangwa batsinzwe, gutyo tuye kubavangavanga. Kugira ngo tubikore technique turi bukore, turaza dufungure icyo bita turanze selecting. Urugero bati ngiye selecting bino, select all data on the first page. Izi data tuzikopiye, right click copy cyangwa control C ubakopiye. Nurangiza ugende ufungure nuza yawe ya Microsoft Excel, ufungure Excel yawe, nifunguka uhita upestingamo, uhita ukopia upestingemo muri iyo Excel yawe, urahita ukopia wakopiye. Tugiye guhita dupestingamo, urabona ko nta kintu kirimo, duhita dukopia hano dukuye ngo tugiye guhita dupestingemo. Control V cyangwa right click paste cyangwa paste hano, urahita ubona ko amadata ari ngaya uko azameze gutya. Ukomeze gutyo, wongere ugende ufate page ya kabiri, ukirika hano kuri next kugira ngo ubone page ya kabiri. Iyi page ya kabiri iraje, naho nkopiye mba kopiye, nongere ngende muri ya document yanjye ya Excel, nongere mpestinge gutyo gutyo, ku buryo amapage yose uyarangiza yose uyarangiza yose kurangiza amapaji yose ugenda ukopiya upestinga ukopi upestinga, nurangiza gukopi upestinga kopi kopi, nurangiza upestingemo cyangwa ibyo uzanye nyine upestinga hano kuri paji yo hasi, hano hasi hano kuyikurikiyeho upestinge. Numara kuyipestinga urebe urutonde ufite rw'amanota yawe ukuye kuri SDMS, araza ameze gutya. Then igikurikiraho ni uko ugenda ukayatunganya. Urugero iyi koloni ya manager sinkeneye, ndahita nza hano nyisibe deleting koloni ya manager sinkeneye, nkeneye zino koloni zisigaye, urabona ko zisigaye gutya. Noneho nsubire kuba nazitunganya neza, noneho nkurikije ndi sizinga, nkurikije uburyo zishakamo, ngira ndi sizinga, zigenda ndi sizinga kugira ngo amazina abe nyoroganize neza, abe ku murongo neza. Ubu ni bwo buryo turi bukoremo muri Excel yacu twihimbiye. Ubu buryo rero buremewe kubukoresha, ni ubu buryo tugiye kujya tukoramo, tugakoramo liste yacu ikaba imeze neza. Iyi liste igisigaye ni ukuyoroganiza ikajya kuri ordre alphabetique dukurikije. Urabona ko hano ngize gute ngadayikure neza. Hano amazina nayo nyakurure bitewe n'uko angana, ordinary level nta kibazo, cyangwa niko nakandikamo level, aggregate nta kibazo iteye. Nuno nindangiza hano ndahita selectinga ano madata
selecting abantu banje mfite iyo urabona ko mfite 127 bakoze nze formatting aya manuza format hate row row hate cyangwa column width hate row uko ino column ikangana hano siyo mwenda size ya 20 kugira ngo ngabanye cyo kuba kinini ahita ubona ko abantu bayigirana nshobora kuba nkagize gato gatoya ariko nshobora kongera hano kongera nkagira hate nkashyira wenda 22 nta kibazo ngahita gutya urabona ko amadata ahita yikora ngahita nzano nkubaka kubaka all borders kugira ngo amakorone abe ameze neza narangiza kubakorera gutya ngashyiramo indi insert cyangwa nkaza nkandikaho hejuru amanota ikigo umurenge kirimo minedic ngakora liste neza nkayiryoshya neza ku buryo umuntu uza kuyireba agira ngo ikozwe ivuye handi kandi ari wayikorera noneho warangiza ukaza kuyisavinga muri pdf ubwo ni uburyo tugirimo tuyiryoshyamo kandi urabona ko amanota twayabonye neza igisigaye nda twaza kunoza cyangwa kurebera hamwe n'uburyo umuntu yaza gushyiraho mathematics physique computer cyangwa andi masomo bakora mu kizamini cya leta tukagenda yashyiraho ukurikije uko bagiye abana bayatsinda gusa ibyo ngibyo byo ntabwo birasaba kwicara ubona akareba umwe umwe kuri umwe ubu niyo buryo wabonamo liste y'amanota uko abana bagiye batsinda noneho tukaba twabasotinga tukajya kuri ordre alphabetique gusotinga ndizera buri wese azi excel kwikora kwa fitaringa cyangwa tugasotinga tukabashya kuri ordre alphabetique dukurikije ubanza byo tubasotinga ariko turibuka ko tugomba gushya mu row kugira ngo nira tititaza kuzamo nkaza hano nga selectinga amazina yanjye abanyeshuri bose mu ba selectinga narangiza nkajya muri soti soti by A from A to Z abasotinga nkurikije uko bakuri ku ordre alphabetique aho tubona ko ordre alphabetique ngiyi amazina yabo araje neza rwose atunganyije ubu ni bwo buryo twakuramo data mbibukije icyo twaba dushaka ni uburyo bwo kugira ngo dukuremo amadata cyangwa dukore liste y'abanyeshuri tuyakuye muri ikizamini tuyakuye muri SDMS kubera ko nta buryo bashyizeho bwo kudownloadinga file excel file mukomeze mukore subscribe ku menya SDTV mukore share mubisangize bagenzi banyu mubisangize abayobozi b'ibigo by'amashuri batabashije kubona liste kandi bayikeneye ubu ni bwo buryo tubashobora gukoramo liste muri SDMS tukayikora muri SDMS tukayafisha hano nimba abanyeshuri bakeneye kureba abo bagize ikizakurikiraho ni ukureba abo bagize muri buri somo nabyo umuntu yabikora ariko banza umenye yenda n'uburyo wabona aggregate ukabona n'akaliste kayo ukaba wagira abatsinze n'abatsinzwe tubabona ni uburyo twabikoramo murakoze mukomeze mukore share mukore subscribe ku bumenya SDTV mutungukoranye ibiganiro ku bumenyi butandukanye mugane muduteze imbere kugira ngo n'inkuru tujye dukora tujye tuzibagira ku gihe ubu ni bwo buryo dushobora gukoramo rero mbibukije yenda nk'abatangira hagati cyangwa nongeye twari tugamije kugira ngo tubone liste y'abanyeshuri bacu bakoze ikizamini cya turonkome cyangwa ikizamini cya P6 turebe amanota bagize tubonye urutonde tuyatondeke kuri ordre alphabetique dukurikije amazina yabo uko akurikirana cyangwa dukurikije uko batsinze ubu ni bwo buryo twarimo dukora cyangwa dukurikije uko amanota yabo ameze uwagize amanota ya mbere uwagize aya nyuma dukurikije uko bagiye bamera batsinda ubwo ni bwo buryo twarimo tugira ngo dukore raporo ku ishuri ukaba wasigana ako kaliste utari kuzakabona murakoze ni ubwo buryo twagira ngo turebemo amanota y'uko abantu batsinze murakoze murakarama mukomeze kuvuga neza mukurikira ubumenya SDTV kungurana ibitekerezo mukoreshe ya comment like kugira ngo tubashe kujya tugira aho tutatunganye neza mubashe kujya mutufasha kubigeraho ubwo ni bwo buryo twarimo tubikoramo rero turimo tubona muri liste kuko murabona ko muri SDMS nta hantu hari liste ya buri y'uburyo twari printing kuko nta excel nta pdf ihari murabona ko nta kintu kirimo bari bashyiramo ariko uburyo tubonye iyi liste iri muri SDMS mubonye ko utekinika twakoresha kugira ngo tuyikopiye tuyivaneyo muri SDMS tuyijyane muri iki muri tuyigire nk'iyacu noneho twikoreye ngaho murakarama rero mukomeze mukore shares mukore subscribe mubwire abagenzi banyu bakore subscribe kuri ubumenyi ICT TV murakoze murakarama.